Pastor Mutesi ari addicted n'abagabo, akunda igitsina. Kuki kubomora na Ni impamvu Pastor Mutesi akunda igitsina ni uko mu gihe cya Rusagara nyakwigendera, Pastor Mutesi yakundanaga n'abagabo bane, babiri bo muri Australia urabazi, Pastor Mutesi urabazi, harimo n'umugabo waguhaye voice note arira narekura hari induru zikavuga, uba muri Australia. Buriya mwumvishe ngo uba mu Bwongereza, ni mu Bwongereza, ni mu Bwongereza, ngo yasanze ngo adakunda ngo abana be, ngo babanye ibyumweru 2. Uriya ni Toto. Hari umusore wakuye na Mutesi bigera akajya narira. Urizwa n'iki? N'urukundo amukunda. Amugore yisize kikuko. Wambaye umwanya nk'isiga n'abakarira abakobwa. Nzabizana. Icyanyuma rero, uwitwa Pastor Mutesi afite undi mugabo bakundaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abagabo babiri bo muri Australia, afite n'undi wo muri Amerika, ariko afite na Rusagara. Uwitwa Mutesi yatendekaga Rusagara nyakwigendera. Yes. Nawe arabizi.